njye nkiri mutoya hari igihe numvaga ko umukobwa ari icyaha noneho umugore yakoraga iby'umugabo amutegetse mbese mu muco nyarwanda ubundi umugabo ni wari umutware w'urugo umugore yarabyaraga agaheka akamesera abana mbese imirimo y'umugore yari iy'umugore umugore ubyaye umwana bimwe by'abakobwa gusa aciye umuryango wabyaraga umuhungu niwe wabaga abyaye twasezeranye muri 84 kuri 14 z'ukwezi kwa mbere mbyara abana mbanza kubyara umukobwa ndetse mbabyara ari ndahekana ubwo mu wundi mwaka mbabyaye undi mwana nanone avuka ari umukobwa nanjye kibaye ikibazo abana barabasha kugira imibereho mizima imyumvire y'icyo gihe n'ishingirwa hari hariho ibintu byo kuvuga ngo iyo ubyaye umwana w'umukobwa kunze kugenda bisenya ingo naje ku cyo gihe mbega nari umuntu ukunda inzoga cyane numvaga ko amafaranga yanjye ifaranga ryanjye ryabaga mu kabari nahisha mbese abanza kuvuga ati niba umwohereje ku ishuri kikaba ikindi kibazo ngo naze yicare ngo azajye atekere barumuna be bige numva cya gikomere cyanjye kirazamutse noneho ngeze mu gatandatu ubwo tuza gukora ikizami hamwe na musaza wanjye ubwo ndatsinda nawe aratsinda ubwo iwacu bavuga yuko ngiye ngomba guha mu murugo nkafasha mama abana ubwo rero muri njye numva ko igihe cyose nindamuka nshatse umugabo nta mwana wanjye uzabuza kwiga cyane cyane umukobwa noneho umugabo nawe nyine akanyerekaho kuko umwana nk'uwo nyine amushimishije kanabivuga ariko ikibazo kubera gutekereza ngo ejo bazamere nkange banari gukwiga ubwo rero amahugurwa barayabuze kuyajyamo najyagamo nkatega amatwi njyewe nkimara kubona ko umukobwa nawe agiye kugira agaciro agiye kuba umuntu nk'abandi nahise numva ko nishimye numva ko nubwo njye igihe cyanjye kiri kurangira ariko byibuze abana nzabyara ntawe uzongera kugira igikomere nk'icyo nagize ubwo rero amahugurwa uko nyafashe naza natangira niyo twabaga twarakaranyije natangira nkamubwira utugambo twiza dushimishije kugira ngo mbese nyine mbone uburyo ki nza kumubwira bya bindi nahuguwe wenda nawe azagira icyo ahindukaho ariko noneho ngiye abonaga aho kugira ngo mvuge ngo ngiye kuzerera gusa ahubwo yabonaga ndi mu kintu kibyara inyungu izana mu rugo
noneho najya mu hugurwa naza nkasanga hari ibyo yakoze nyina akagombye gukora niba hari uguteka ngasanga ubinda ari ibyo bishishwe ngasanga yabishyuhije bituma aranyerekaga icyerekezo cyiza avuga ati kandi ubuzima turimo gushaka gutera imbere biramfasha cyane kuri iyo nama yaramfashije ni umuntu ubasha kwihanganira ikibazo kimubaye utapfa kumubona yatwawe n'agahinda cyane ibyo ntabwo bijya bimubaye bimwe mu byo namukundiye nicyo kirimo uhagarariye urwo rugo ni ukuvuga ngo umugabo iyo abaye mubi mu rugo n'abaruvukamo bose baragenda bakaba babi ubwo najya mu makuru inyigisho Tereza bimfashijemo na bya bindi byose nari ndimo biba bisigaye hahandi ngenda kumba mushyashya kuba ntago bahinduka kimwe hari abavuga ngo naramuroze hari guhera mbese uburyo abanaga turi kumwe ariko abana mu rugo bo babona umusaruro uri kugenda uvamo nta kintu tugipfusha ubusa ikintu cyose tugikora twakivuganye kandi bakabona ko kiri kubyara umusaruro umutungo icyo gihe nari mfite iyo menya uburyo nagomba kujera icyo gihe nkwagata aho ngaho amafaranga nayakuraga ahantu hariya mu kabande mwansanze nagenda nkahinga karoti nasarura umugenda umwe nkawukuramo ibihumbi ijana ikintu cyitwa inka z'inzungu njye ni nabwo nayibonye nibwo nateje intanga abana banjye kunywa amata oke mu gitondo nkayagurisha nimugoroba tukayanywa yadurana amafaranga yo kuriha segonderi ibyo bintu byose nagiye nca mu byo kurihira abo bana ni igitangaza kubera intambara yabaye muri 1994 harimo abana benshi babaye impfubyi ubwo rero ni iyo jenoside noneho nibo kuko ngo icyo gihe habonetse impfubyi kubera bari bafite ba mama b'abatutsi barabishe bakoresheje inama bariya abana b'impfubyi barabahamagara ingo wenda tubaze ingo famiye ni ukuvuga ngo ni abana barenze 80 nuko nanjye ngo babwiye ko bashaka gusa umuntu w'umubyeyi babona ugira impuhwe wabasha kugira ngo azajye abitaho njye nkimara kubyumva byarantunguye kubona utorwa n'abantu utazi uko byaje wumva ari ibintu bitunguranye bajya gutora Therese kugira ngo abe mama wabo ni ibintu byadutunguye niba ari uko byagenze ati none se ndakubuza ati si ubwo bazereka ikimana niba ari ikimana yaguhamagariye mbona byakiriye neza nta kibazo afite muri ubwo buryo rero nanjye nabonye mbankunda abantu iby'imirire tukajya tujya kubigisha guteka tubigisha uburyo bateka kugira ngo nuko rero barumuna babo
bashishikariza abana kujya kwiga ukanabasanga no mu rugo ariko noneho nabananagiye agasigara no ku rugo ariko nabana kubera ko nabo bansuraga buri gihe baza bahagira akabakira nk'umu papa wabo ukabona mbese abana barisanzuye ariko cyane cyane uburyo bafashagamo nk'abana b'abahungu iyo bateraga hejuru bashiki babo bateraga hejuru nyine bavuga bya bindi by'umuco ngo ni njye mugabo ni njye igomba gutegeka ahangaha ntegeka wa gakobwa we ibikina bike yaragendaga naramwoherezaga none akagenda akajyayo akumvisha wa muhungu uburyo ki agomba kumvikana mushiki we ati niba ari umugore washatse ntago wamufata gutyo bigasangira muri rya jambo ry'uwo mu rugo yavuze ubwo noneho ugasanga umwana arimo kugenda ahinduka njye nkabizeza ko mwireba ubukene mufite ahubwo nimushyire ingufu mu bikorwa buriya ibyo ari byose ubona ko bariho bazamuka bitewe n'uko bakora bigaragara rero ko iyo hataza kubaho imyumvire yanjye kuri njye ngo nakire cya gitekerezo Tereza ari urugo rwacu ari n'urugo rw'abariya abana ntabwo biba bya tugeze aho tugeze aho bavuye babaga ari babantu no kugira ngo babone ikibatunze ari ikibazo ariko noneho ubu ngubu aho bageze nibo bakire dufite baba barabashije kwiga nibo bakaba barangije ubwo abakobwa babiri tumaze iminsi twe hari uwashyingiwe mariage hari n'uwagiye mu rukiko atarakora mariage nitwe twabaye nabaye papa nibambe nabaye mama we papa Janita wa papa we ufite umukobwa we ni mu buhe buryo kujya muri n'umukobwa wanjye nkumva ni ibintu nawe bimushimye kuba yarihindutse bifite umusaruro ushimishije nanjye rero kuba narakoze ibyo rwose numva nishimye cyane hasanga rero ubu ni ukuvuga ko hano iri ndwaye harimo haragenda akantu nk'icyo